Hamjambo wapenzi wa masomo yangu. Leo tunaendelea na somo lipcha. Mulaho abakunza wa masomo yangu, uyu munsi dukomeje ni somo lipcha. Somo la leo tunaanza na mazungumzo kati ya Paul na Umutoni. Uyu munsi isomo ryacu rirabanzirizwa n'ikiganiro kiri hagati ya Paul na Umutoni. Mukurikire tugiye kureba ibyo Paul na Umutoni baganiye ndagenda ndibasobanurira. Twagiye mazungumzo kati ya Paul na Umutoni. Ikiganiro hagati ya Paul na Umutoni. Paul, habari za siku nyingi. Habari za siku nyingi. Iyo umuntu avuze ati habari za siku nyingi, bavuze ati amakuru y'iminsi myinshi. Umutoni ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Ni meza cyane. Paul, unaishi wapi? Unaishi wapi? Uba hehe? Umutoni, ninaishi mujini Kigali. Ninaishi mujini Kigali, mba Kigali mu mujyi. Paul, kwa nini ulienda Kigali? Paul ati kubera iki wagiye I Kigali? Umutoni, nilienda mujini kufanya kazi. Umutoni ati nagiye I Kigali mu mujyi gukora akazi. Paul, unafanya nini? Paul ati ukora iki? Umutoni, ninafanya kazi ya ushonaji. Ati nkora akazi k'ubudozi. Kushona ni kudoda, ushonaji ni kazi ya kushona. Ese ni akazi k'ubudozi usanzwe badoda imyenda itandukanye. Paul, nani alikusaidia kufika Kigali? Ninde wagufashije kugera I Kigali? Tony, aliyenisaidia ni John. Uwamfashije ni John. Paul, utarudi mujini lini? Uzasubira mu mujyi ryari? Umutoni, nitarudi mujini wiki ijayo. Nzasubira mu mujyi mu cyumweru gitaha. Umutoni anaendelea, unaenda wapi Paul? Umutoni arakomeje aramubaza ati ugiye hehe Paul? Paul aramusubiza, ninaenda sokoni. Ninaenda sokoni, ngiye ku isoko. Umutoni, kwa heri. Urabeho Paul? Kwa heri, urabeho. Wapenzi wa masomo yangu, tunaendelea na somo lipya sasa. Wakunza masomo yangu, tunakomeje ni somo lipya. Somo la leo ni viulizi. Isomo ry'uyu munsi tugiye kureba amagambo abaza, ariyo twita viulizi. Mu mwandiko cyangwa se mu kiganiro cyabayeho hagati ya Paul na Umutoni, twabonye ko hari ahantu henshi Paul yagendaga abaza Umutoni ibibazo bitandukanye yifashishije amagambo atandukanye, ariyo tugiye kureba mu isomo ryacu rishya. Ayo magambo yakoresheje ni wapi, ibaza ngo hehe, kwa nini, ibaza ngo kubera iki, nini, ibaza ngo hehe, nini ibaza iki, nani ibaza ni nde, nani ibaza nde. Nkuko hano mubibona, nani alikusaidia, ubwo biravuze ngo ninde wagufashije. Tugiye rero kureba viulizi icyo aricyo. Viulizi ni maneno tunayotumia kuuliza maswali mbalimbali. Viulizi na magambo dukoresha tubaza ibibazo bitandukanye. Baadhi ya viulizi ni
bimwe mu amwe muri ayo magambo twibafashisha tubaza ni nani ivuga nde nini ivuga iki lini ivuga ryari kwa nini iba ivuga kubera iki wapi ibaza hehe. Sasa tunaendelea na kiulizi, tunaendelea na kustana kiulizi nani aricho twabonye ko kivuga ngo cyangwa se kibaza ngo nde ukora igikorwa nini. Kiulizi nani kinatumiwa mwanzoni au mwishoni mwa sentensi. Kiulizi nani tugikoresha mu ntangiriro y'interuro cyangwa se mu mpera y'interuro yacu. Tunatumia kiulizi nani kuuliza mtu ambaye amefanya kitendo fulani. Dukoresha nani gihe tubaza umuntu wakoze igikorwa runaka, ninde wagikoze. Kwa mfano, urugero, jina lako ni nani? Iyo bajije umuntu uti jina lako ni nani, aha najemeza na kamikira bwana ni izina ryawe ninde, urasubiza uti jina langu ni, ugashyira izina ryawe nubwo hanashyizeho Emmanuel. Kabiri dushaka kuvuga tuti nani alipewa zawadi, ninde wahawe igihembo, ugasubiza uti Paulo alipewa zawadi. Ubwo tubonye ko wahawe igihembo ari Paulo. Paulo yahawe igihembo. Dushobora nane kuvuga tuti mupenzi wako ni nani? Mupenzi wako ni nani? Aha wabajije uti umukunzi wawe ninde, nagiye mbishyiraho. Aha ushobora gusubiza uti mupenzi wangu ni ikuzo, nawe washyiraho umukunzi wawe. Wavuze uti umukunzi wanjye ni, ugashyiraho izina rye. Muke wako ni nani? Muke wako ni nani? Ubwo wavuze uti umugore wawe ni nde? Wasubiza uti muke wangu ni Kihirwe, cyangwa se nawe ugashyiraho izina ry'umugore wawe. Sasa tunaendelea na kiulizi nini. Nini kibaza ngo iki? Tunatumia kiulizi nini mwishoni au katikati mwa sentensi. Dushobora gukoresha kiulizi cyangwa se ijambo ribaza nini mu mpera z'interuro cyangwa se mu nteruro mo hagati. Tugiye kureba uko dushobora kuba twakoresha iyo kiulizi yacu. Kwa mfano, unataka nini? Unataka nini? Mbambajije ni urashaka iki? Ubwo nabyanditse hasi, uragenda mubisoma, ushobora gusubiza uti ninataka pesa, cyangwa se uti ninataka amani, ninataka, ugashyira icyo ushaka nawe. Unapenda nini? Ukunda iki? Unapenda nini? Shagusubiza uti ninapenda maziwa. Nkunda amata. Maziwa ni amata. Kubera nanone kubaza uti cyangwa se ubwo nawe umuntu ashaka kubikubaza, utaniletea nini mujini? Utaniletea nini mujini? Uzanzanira iki mu mujyi? Noneho ubajijwe agasubiza ati nitakuletea mukate, nzakuzanira umukati. Noneho tukaza ku rugero rundi, utafanya nini likizoni? Utafanya nini likizoni? Ari nk'umuntu kubaza ati uzakora iki mu kiruhuko? Likizo ni kiruhuko. Iyo tuvuze likizoni tuba tuvuze mu kiruhuko. Ugasubiza uti likizoni nitasaidia wazazi, mu kiruhuko nzafasha ababyeyi. Ubwo rero ndizera ko nani na nini
mwamenye kubikoresha isomo ryacu rirakomeje igice cya kabiri cy'isomo ryacu ndakibagezaho nacyo mukomeze gukurikira amasomo yacu mwibuka gukora subscribe like share na comment kandi bose ibyo ivyurize bisigaye ni ibyo twari twabashije kuvugaho ni kwa nini ni lini noneho na wapi ndetse n'ibindi tuzagenda tubibona ndabifuriza amahoro n'umugisha bituruka ku Mana asante sana mungu awarinde.